Yes, naye gusuza ukurikiye Joshua Daily Show, nizere ko mumeze neza cyane mu gihe umeri muce byose bigiye bitandukanye amajyepfo byaruguru busazo n'ingirazuba namwe mutuye mu mujyi wa Kigali ndetse na diaspora. Ese mumeze neza? Uyu munsi amakuru tubazaniye amakuru ya mbere ndi bubagezeho aravuga kuri wa mumisi wacu witwa Ishimwe Naomi. Ishimwe Naomi, ese ngo byagenze gute? Byose uraje urabona muri kino kiganiro mugiye kubana na Big Man ndetse n'umushyitsi w'imena nabateguriye mu kanya gatagiye kuza gutambuka mukeje muri studio. Meze bite musaza? Na musaza. None uje wambaye ibiki? Iyi ni isumi. Waruri kubandanya ibiki? Twatimo kuvuga kuri Naomi. Naomi numwe muri Miss Rwanda w'icyerekezo. Bene wikagari icyerekezo. Turabizi si yatowe se? Yaratowe. Ariko ibyamubayeho ni ibiki se? Ni ibiki byamubayeho? Naomi. Ajya yamanota ye. Ayaye. Yamanota ya Naomi. Naomi nakuzira byamubayeho. Reka nabyo. Ni ibiki byabaye? Naomi yagize amanota 13. 13 cya leta. My God. Ariko ibyo ni bisanzwe. Guteze. Nse gutsindwa erega nanuza yaratsinzwe. Nanuza Frank Habineza yaratsinzwe. Frank Habineza yatsinzwe nkuriya. Frank Habineza ntiyabonye 0 n'ibiki ahubwo we yatsinzwe mu matora. Yabonye 0 n'ibike 0 runaka. Mwese urumva ataratsinzwe. Gusa aho ikintu gitangaje we ntabwo kiza. Mu gutsindwa kw'aba bantu. Ikintu wenda gutsindwa ni ikintu kiba gisanzwe. Gusa wenda urugero wenda nko kuri Frank Habineza we ikintu cyaba kibabaje n'ukuntu ashobora kuba yaratsinzwe akana ke kakaza kamubwira amanota abonye sa nkaho uza uri umwana wanjye waje watsinzwe. Papa usiko nabonye amanota 9. Abonye 9 kuri angahe? Nyine kuri 40. 9 kuri 40 ntugatsindwe mu ishuri kandi narakubwiye ugasanga ari guhana umwana we kandi nawe yarabonye byamubayeho. Gusa nyine kuba nuza yatsinzwe nyine ariko ntabwo yatsinzwe, reka nongere mu defense. Ntabwo yatsinzwe. Icyambere cyo yabonye diplome, yabonye pass, abona F zingahe? Yabonye F. Yabonye burango ni kategori z'imodoka ziri. Oya arabakomentize baravuga ngo ese ngo buriya niba yakomentinze avuga iki? Ngo ko yatsindiye gutsindira kategori z'imodoka, sinzi ko yatsindiye kategori y'imodoka y'amakamyo kandi bakaba baramuhaye Suzuki. S banza ari rukururana. S banza ari rukururana. Nese ikindi kibazo. Ubundi tuzi ko Messi ari beauty brain and culture. Ariko ubu nese muri brain iracyarimo none se ngiye impamvu nshigikira Naomi. Ibibazo yabajejwe nibyo muri Miss Rwanda kandi nibyo yatsinze. Ni nkuko nawe wajya gukorera kategori y'imodoka urugero wa mugani warangiza ukagira warangiza bakakubaza ibibazo n'ubundi basanzwe babaza kandi ukabitsinda. So ibyo babayije Naomi yarabitsinze. Nicyo kintu cyari kigenderewe. Naomi gikuru nuko yatsinze. Wowe ucyurebaho nuko yatsinze? Ngiye ikintu ndebaho cyane nuko yatsinzwe, ahubwo nawe ikosa yakoze kuko yigaga MEG ariyo Mathematics, Economics and Geography. So nukuvuga ngo Naomi tuzi ko ubundi abantu bavugaga ngo uragatsindwa wiga PCM, MCB ngo nizo ziba zikaze electricity. Nk'ubu nkanjye wallahi nabonye amanota 20 gusa. Abonye 20 muri technique niza amashanyarazi. Naomi we ese kamashanyarazi hano zapfa nkabona uritaje ukamcuka ngo nige kuyakora. Buryo umuriro urakaze naga ari wo gukinisha nize netre na faza, ariko ngubu sinzi nawo biri uko bimeze. Nene ukubera nagiye mu bintu ari ibintu tujya tuzanamo brage ariko ibi by'amashanyarazi byo na brage neza. Iyo umuriro wagushoje uragusoza tu. Sicyo nashaka kuvuga kuri Naomi yigaga MEG ariyo Mathematics, Economics and Geography. Tuzi ko abantu bajya muri hega kenshi abantu bavuga ko ari abaswa, ariko ntago bari abaswa. Abantu biga MEG baba ari abahanga mu by'ukuri Big Man. Naomi we yashisemo akenshi impamvu bajya muri hega abantu nuko baba bahunga imibare bakiga History, Economics and Geography. Ariko Naomi we yipashe muremure yagiye muri MEG yiga Mathematics, ramuko babonye F9. Ariko sinawe yayibonye gusa hari n'andi yayibonye. Ese nta ngaruka bigiye kumugiraho? Ingaruka kuri Naomi nta ngaruka zizamugiraho. Nta ngaruka n'imwe kereka najya mu ishuri ahubwo akundi bajya mu bigo by'amashuri nk'abamizi ugasanga arimo arabwira abana ntimugatsindwe mu ishuri. Aho ni ikosa ryabera.
naye najya muri bino biki nahandi kosa rwose uzahurira naryo ngenda gufana ubwo muri make n'abantu bategura Miss Rwanda ntibazigere bamupangira wenda ngo ajye mu bigo by'amashuri abwira abana ngo mwige neza mutsinde cyo kuzashobora kubabera urugero rwiza nanjye byagenze gutya muri high school sinigeze wenda bigenda gutya na gutya mu by'ukuri namwe mwige gutya nimuzabe nkanjye wenda ibyo ngibyo byo bishobora gukunda gusa nanone tubigarutseho niyo mpamvu leta ijya ibabwira nyamuneka mureke ibintu by'ubusitari mubikore muvuye muri high school nk'abande ubundi abantu babanje ubusitari amashuri bakiri muri high school ibi bintu byabayeho no kuri nuza byamubayeho Shanita urabyibuka nawe result zahise zisohoka kiza kuri Shanita we niyabaye Miss Rwanda yabaye gisonga so nukuvuga ngo kuri Miss Rwanda mu by'ukuri leta igitubwira ngo mubanze mwige niyo mpamvu babu yavuye mu ishuri babu kakana gatoya ubu ngubu kagiye gusubira mu muziki karangije secondaire nyine ukaje rero nanuza nka Miss Rwanda amanota yahise ajya hanze ako buriya nabandi babaye abasitari bakiga secondaire ku buryo amanota azasohokara ba Nyakso harimo Nyakso amanota azasohoka Nyakso barazana nk'amefani Nyakso ariko buriya n'umuhanga burya abanyarwenya n'abahanga abahanga kwikina kuko oya reka nkwereke abanyarwenya tujya kuri stage tugakora ibintu abantu bakavuga ese mu bitekerezaho gute nyine babumva ko dufite ubuhanga runaka tuba dufite kubera ko nitwe tubakonveka tukabashyiramo ikintu nyine kugira ngo tukabajyana mu bundi bwenge runaka tukabagira ibigoryi muri make cyane ukabona umuntu uvuze ikintu cy'ubugoryi ayisaseka kandi mu by'ukuri ntago ari uko turi ibicucu ahubwo nuko ni ubwenge ahubwo mufite bwo gukoresha nuvuga niba turi n'ibicucu reka tubyemere mwebwe muduseka burya ngo iyo usetse igicucu ikigoryi nawe biba byarangiye ubwo turabahanga mu by'ukuri icyo dushaka wenda kugira nko kuri Naomi yabonye sinzajya yabonye FFF sinzi abantu bakoze inkuru barazinyitirira kandi atari ngewe ubundi telefone yawe reka nyizane bana none tubirebe neza ariko komeza kuri iyo nkuru gusa nyine ibintu byabaye big man si nibyo gusa ngira ngo byabaye muri Miss Rwanda ino Miss Rwanda we habayemo dushya twinshi urabyibukana nuza Miss Rwanda uyu nguyu ubushize uyu nguyu yaje yambaye umwenda ngo umeze nka supernet niko bamwe bavugaga Naomi yabonye amanota 13 abona pass abona muri mate yabonye F na economics abona F geography abona E entrepreneurship abona E general paper abona S S ni iki uriya warogiye kuvuga green paper oya ES ni ES ni Suzuki nyine umuntu wabikoze yavuze ngo izi F yabonye FFEES ngo izi FFEES bisobanuye ngo fora final exams equals Suzuki ariko mananje abantu none gitangaje muri bino bintu ngo yari afite nimero 31 bita bihwana na 13 ariyo manota yabonye ukoze cross multiplication bya bindi ikatambuka byese reka mubaze n'ubwo murimo guhamagara Naomi yagiye kumubaza amanota birimo kugenda gute ariko rero nani cyo kintu nyibazije ariko ntaguza amanota we bro urabyitiranya uzi amanota yasohotse kuhungabana wisi kibazo kuri Naomi ashobore kuba yabanje kubesha abagenzi be sanga umamagara cyareka nkwamagare hano ndayifite wirye ngawe haro Naomi oh my god Anje bite ni byiza amakuru Anje congratulations muri Miss Rwanda nabonye waratsinze neza thank you warantoye naragutoye twaragutoye so Imana ishimwe kabisa twarishimye nyine nk'umuntu twiganaga none se ko amanota yasohotse byase ni ibiki nutangiye kuzana nyine nenda kukubaza wabonye angahe natsinze nabonye pass wabonye pass nangahe Naomi uretse ndaza kureba neza ariko ngiye nitegereje pass nyine niyo nabonye ariko ndaza kureba ubu kwera ushaka kumvisha wambwiye nyine reba nimero yanjye yo mu ishuri umubare nyine bampamagaragaho ucurike nyine rero tubona amanota ubwavugishije ukuri gusa amanota we ntago yaje uzana amanota babariza nta kuntu umuntu ureka guhamagara cyangwa se bakubwira inkuru ngo umuntu wabaga uwa mbere mu ishuri ryanyu yabonye
yatsinzwe yewe yabonye makeya yewe sasa nawe wari umuswa urimajina we wabonye angahe niba utangira guhungabana narangije high school kera ariko ndabyibuka umukobwa wicaraga imbere yanjye yari azi imibare birangije basohoye amanota bahita bambwira ngo abonye F natekereje ubwo nabonye iki ariko nyine nanjye nsanga ntabwo nabonye nk'aya Naomi nabonye wabonye wabatsinze mu mibare ariko ni hafi ya F nuko ni za kategori A B C D ubwo ubutwara uba watsinze wamenaguye nyine ubutwara izihe modoka muri kategori ubutwara moto si moto se mu gihe nuza F wari gutwara Suzuki ariko Naomi ntabwo kwibasira oya nje Naomi ndamufana impamvu bikubwira bino bintu abantu muri kwivugisha ngo ibiki ngo harya ngo niki ngo umuswa ngo numuswa ngo niki naba nawe Imana afite ingingo yindi yamuhaye ahubwo hari no wa comment nzaravuga ntaba nawe afite ubwiza ubusanje waboze byose sindi mwiza ndi mubi kandi iki na Miss Rwanda afite yasuzuki na yafite na 800 agiye guhembwa yabonye FF naba nawe afite Suzuki afite 800 afite n'ubwiza kandi iki nanone reka tubabwira abo mwabantu ibintu byo mu ishuri nimukabigeranya n'akazi gasanzwe burya ari igihe ushobora kuba uri umuhanga mu ishuri abantu ujye babona ugasanga umunyabwenge ariko nipaci mu buzima bwo hanze cyane baho cyane uzarebe n'abantu benshi bafite ubwenge mu ishuri usanga bameze nk'amapanshi babimereye gutya ukuntu ariko babaja mu batoroka nyuma genda kwereka ukuri ndakubwiza ukuri hari ikigo nigagaho Kagarama ariko abana babagamo babagara abahanga babaswa bataga iwabo bakagenda iwabo bakazana costume barangiza kwa gatandatu bagatoroka ikigo bakajya kuvumba mu bukwe bwa VIP bambaye costume mu gihe wundi w'umuhanga ari kurya kawunga mu ishuri arimo no komedi hari igihe ejo bundi agafoto nabonye basohoye nyine mubire yasohoye agafoto kariho nyine kariho amakaramu noneho bwa bufuniko bw'amakaramu baburiye nyine kwa umuntu yakunda kuyimedeta cyangwa ngo abakobwa baryaga buno bufuniko bw'amakaramu ngo ngubu nibo bari kura abagabo ibyinyi nibo bari kurya nyine y'abagabo gusa ikindi nshaka kubabwira ikintu nshaka kubabwira Naomi musundi uri yari gutsinda bigenze bite ni Naomi ni nk'ikihe kintu cyari kumubaho kugira ngo wenda abone nka 20 arindwi yongereho ni byari guca mu wiziye nzira oya ibyo ngibyo wenda nitwaba turengereye iki kereka wenda iyo yiga kuri wa mu ministry weguye wa ministry watanze iby'ikigo twumvishije kereka wenda iyo usangwa niho yize kuba yabonye amanota menshi gusa guys ikintu nshaka kubabwira nuko Naomi mu by'ukuri nakosa afite habe namba biriya n'ubuzima bwo hanze ifaranga ritandukanye reka mubwire hari ababire twiga babaga ba mbere ku ishuri hari umubire twibabaga wa mbere ku ishuri ariko ubu ngubu bakora mu birombe nibaza se ngewe nimagina kandi yakunda kwanga kwereka abantu kwa kundi akabigirishwa gutyo akwereka umugongo nkaho mu mugabo n'umugore batandukanye bagonde baterana ibigo ubu ngubu dolari mu birombe mu by'ukuri byo mu ishuri ni ibintu biba biri ku ruhande n'ubuzima busanzwe ni ibintu biri ku ruhande kabisa gusa Naomi nzatungurwa najya muri kaminuza kaminuza zamufata neza zamufata mu ndangaburezi reka twabamaze habagaho kaminuza wabanzaga kuyicamo kugira ngo ujye muri kaminuza nyine wabanzaga kugenda ukiga y'amezi 6 urabona iminota make watsinda ukahita ubona kugera no muri kaminuza mu wa mbere kereka nawe nabanza kugera ndetse ni university mu Rwanda ifatira amanota 13 shabye byo simbizi gusa sinzi niba ari zamufata gusa ariko bazamufata afite inote se kandi ni na Miss 800 ni na Miss nese Miss abatiga ibyo ngibyo mwabaye mute gusa nyine dushabaye muri Miss byabaye kuri Naomi ubu ari abana babonye 3 ari abana babonye 1 ejo bundi twavuze kuri Shadibu dore none bije kuri Miss Rwanda ibyabaye kuri wa wundi iradukunda ajya niradukunda wa wundi ubushize uriya nyine agakandagira wa mwenda yari yambaye
cyari kubitenda mu by'ukuri ibyo tubonye hano muri Miss Rwanda ikintu dushaka dukora ikintu dushaka wenda nko kugiramo inama muri Miss Rwanda cyambere cyo duhereye kuri uno Miss wakandagiye umwenda tujye twambara nyamuneka ibintu tubona ko bidukwiriye kandi tuzi no kugenderamo niba umenyereye ijipo ngufi kuki umuntu ashaka kwambara ikintu kirekire ugatuma babikatamo kubona kirakururutse gutya. Ikindi nshaka kubwira abantu mwizana ibintu by'amashuri mubizane muri Miss Rwanda nta nahantu bihuriye. Yego ni nuza twe twagendeye ku bibazo bamubajije. Iyo abari ibyo ngibyo bakabaye baravuze ako ba Miss Rwanda turakurikiza uburyo batsinze mu ishuri. Cyangwa niba mubona ko hari imbogamizi runaka wenda kuri Miss Rwanda muzaze mutora ba Miss Rwanda ruko bamaze kubereka diplome zabo. Ubundi cyangwa se mu kimwe nanjye ku gatekerezo rero nakageze. Niba tubona ari imbogamizi kuko niyo byarabaye kuri Shanita bikabaye kuri Naomi none bagiye bavuga ati umuntu uzajya muri Miss Rwanda azajya bafite amanota yo mu wa gatandatu. Ubwo Miss Rwanda barayimura bayishyire mu kwa kangahe. Gusa ariko ushobora gukurikiza ubwenge ugasanga wa muntu nanone utoye nibyo mpamvu nshaka kubigarukaho nagazi kuvuga imbere ya public ni wa muntu utazi gutanga speech ariko n'umuhanga mu ishuri afite ubwenge bwinshi je niyo mpamvu mvuga ngo Naomi iri kambara rikwiriye guys tubacike kabisa tubacike mwambare gutanga ziriya reka nimwongere gutanga zira comment nimwongere gutanga ari amafoto ya Naomi mushyiraho ngo ngo Yes ngo ni Suzuki mu Yes isobanura iki ko nikera nyiga baramwagira Yes ivuga ngo sleeping no we yaryamaga mu ijuri oya Yes ni Suzuki ntukabeze. So guys tujye twambara ibyo ibidukwiriye tujye ariko hari abantu bakomentinze waragiriye comment yanshimishije uriya muntu wavuze ngo mu by'ukuri ntaba nawe twabivuze kare ntaba nawe afite ubwiza ubu se jewe wowe nta bwiza nta mutwe nta n'amafaranga ufite nta nasuzuki ufite urundi commenting ushaka impamvu mvuga ko nuzana umwe afite ubwenge nuko yasubije ibibazo yabajijwe neza cyane na Shadibarish mu ndimizo na Shadibarish wa mugana ararira ntabwo ari yagiye kuvuga arisindisha. So guys, let's see you next time. This was Joshua together with Big Man. Yeah man.